Igitera abagore gusambana n'abakozi babo cyangwa abashoferi babo cyaramenyekanye. Bitungura benshi kumva ko umubyeyi wubashywe asambana n'umukozi we cyangwa umushoferi, nyamara afite umugabo mwiza kandi umukunda. Umugabo tutari buvuge amazina yatanze ubuhamya bw'ibyamubayeho. Uyu mugabo uri mu kigero cy'imyaka 50, muri Nyakanga 2017 nibwo yamenye ko umugore we amuca inyuma akaryamana n'umushoferi we. Akibimenya yirinze guhita amugaragariza uburakari, dore ko nubwo umugore we yamucaga inyuma yakomeje kumwubaha nk'umugabo we, akamwitaho nk'uko bisanzwe. Yakomeje kumuneka amenya ko afite inzu yakodesheje ahuriramo n'uyu mushoferi bagakorerayo ayo mabi, barangiza umushoferi akamucyura bagataha. Uretse icyo kandi, inshuro nyinshi uwo mugore yabaga arimo kuganira n'umushoferi we ibiganiro bisanzwe kuri telefone baterana ububyara, umwe abarira undi inkuru umugabo ntabyiteho. Yatubwiye ko nyuma y'amezi 5 abimenye, yagushije neza umugore we bahuza urugwiro, ibyari bisanzwe mu mubano wabo, yarangiza akamwereka ko afite amakuru yose y'uko amuca inyuma, anamugaragariza ibimenyetso anamubaza ikibimutera. Umugore yaguye mu kantu nyuma yo kumva ko umugabo we amaze amezi 5 abizi ko amuca inyuma, nyamara akaba ataramugaragarije umunabi. Ibi byatumye umugore yiyemeza kubwiza umugabo we ukuri, amubwira ko impamvu aryamana n'umushoferi akaba ari nawe akunda kuvugisha inshuro nyinshi kuri telefone, ari uko iyo ahamagaye umugabo we amubwira nabi ngo aramutesha umutwe kandi yibereye mu kazi. Nyamara umushoferi we baganira bagacisha make, akamubarira inkuru akanamutera urwenya. Uyu mugore yeruriye umugabo we ko nubwo amuca inyuma atamwanga, ahubwo aba ashaka uwamufasha kuruhuka igikabwe n'igitsure umugabo amushyiraho iyo ashatse ko baganira. Umugore yongeyeho ko impamvu aryamana n'umushoferi ari uko baba baganiriye bagahuza urugwiro, bigatuma umwe yisanzura ku wundi kugeza ubwo basambanye. Uyu mugabo yakomeje atubwira ko nawe yasubije amaso inyuma asanga koko ibyo umugore amuvuzeho ari ukuri. Ngo kuva uwo munsi umugabo yiyemeje kujya afata umwanya akaganiriza umugore we neza nk'abantu bakundana. Umugore nawe areka kongera guca inyuma uwo bashakanye. Umugabo yatubwiye ati: "Rwose ubu tubanye neza ntabwo akinca inyuma. Inama nagira abagabo ni ukumenya ko abagore bashimishwa no guteteshwa bakabibakorera." Ushobora kuba utekereza ko impamvu nyamukuru ituma abakozi basambana na ba nyirabuja ari uko baba batabonye ibyishimo bihagije mu buriri kuko umugabo adashoboye. Ariko abahanga mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina bavuga ko ibyishimo byo mu gitanda bituruka ku kuntu umugabo n'umugore babanje kuguyaguyana n'uburyo umwe yirekuriye mugenzi we. Iyi nkuru mugejejweho na Bangambiki Habyarimana.